Twiga gusuka, kudefiriza, gusokoza inzara, make-up, gufura mu mutwe, kogosha n'ibintu bya vitamine. Jane musanzwe mumuzi? Murabona mumuzi? Ni ubwa mbere mumubonye? Je, bano ngo ni ubwa mbere bakubonye. Aba ni bashyashya, ntabwo banzi. Aba ni bashyashya. Yahoze aba hano imbere y'isoko gutya. Nawe waracuruzaga burya se? Jenny rero yigaga iwacu, nibwo akiharangiza nawe. Urumva ni umutangabuhamya bw'umuntu wize iwacu kandi watangiye gukora, sibyo? Kandi akaba afite ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru rw'i Kigali, kuko ubumenyi bw'i Kigali n'ubwo mu ntara biratandukanye. Ushobora kwiga amezi 3 yonyine, ugatangira hano ugaca ibintu, abantu bose bakaba bazi ngo ni wowe, kuko uzanye ubumenyi bw'i Kigali butandukanye n'ubwo mu ntara, uba uzi ibintu byinshi n'imisatsi myinshi itandukanye. Ubwo rero nababwiye ko twigisha gusuka, kudefiriza, gusokoza inzara, make-up, gufura mu mutwe, kogosha n'ibintu bya vitamine. Mu mezi 3 umuntu wiga ataha afite nk'ahantu aba yishyura 200,000. Mu mezi 3 umuntu wiga aba mu kigo, ikintu azana n'ibyo kwiyorosa gusa, ibindi kurya, kuryama byose arabihasanga. Umuntu wiga aba mu kigo yishyura 400,000. Ni karibu bro. Noneho ushobora no Nawe ni karibu, ntabwo duheza, buri umwe wese yaza nta kibazo. Noneho ushobora no kutayabonera rimwe, ukishyura no mu byiciro. Gusa ntitujya twemera ibihumbi biri munsi y'100, ariko wakwishyura no mu byiciro mu mezi 3 yonyine. Nawe muri karitsiye buri umuntu wa danger, sibyo? Ubu Jane twaje hano, turaza kunyura Nyagatare tumukorere n'igikorwa cyo gushinga salon yatekereje, akaba agiye kuyishinga, tuhanyure nayo tuyishinge. Jane Nyagatare uzasanga noneho muvano mujya kwikoresha. Simuzi ko ibintu by'imisatsi bihenda? Ubwo rero tugiye kubaha tuno dupapuro, zino nimero ntimwabura ikintu muzikoresha. Ashobora kuba ari wowe cyangwa ari n'undi mwene wanyu, mukuru wawe, murumuna wawe, musaza wawe, sibyo? Umunsi umwe uzazihamagara, uze uvuge ati munyigishe mu mezi 3 uba uje ku isoko ry'umurimo. Urumva hari nk'ukuntu tuba dufite abana ariko bakanga ishuri, ntimubizi se? Cyangwa akaricikiriza ku mpamvu zimwe na zimwe. Wacunga neza ukabona wa mwana agiye kujya mu mico mibi, kandi n'ubundi ishuri yararyanze. Kateka mwigisha umwuga mu mezi 3, ntazaba akiri umutwaro w'iki w'umuryango. N'ubundi kwiga ni ugushora, ni nk'uko wajya kurangura ibirayi ukabaterekanya ashore, ejo nawe namenya ubwenge, ejo azaba ntunze, ahubwo anafasha kurihira barumuna be kurenza uko yagira gute. Urakoze, nta kibazo, kurenza uko yaba umutwaro. So tuzabona muduhamagaye rero, ni karibu kwiga, ni i Kigali Kimironko neza neza munsi y'isoko. Sawa.